Ibiki mwokagira Nyagasani we? Turakeka ko ashobora kuba nyine ari nk'uruhereko bamushyizemo akamuzingiye hariya mu Vamo turebe ko utavamo ngo ugende. Byakunda. Dusanze ari byo mwikinishe kugira ngo hagire umuntu uza kurekura abaturage bajye bamwizera, bamushyire amafaranga yabo abatuburire. Ni ahantu. Muve mu nzu, bakuremo umuntu ariko. Ibi ni ibiki mwokagira Nyagasani we? Turakeka ko ashobora kuba nyine ari nk'uruhereko bamushyizemo akamuzingiye hariya mu Vamo turebe ko utavamo ngo ugende. Byakunda. Dusanze ari byo mwikinishe kugira ngo hagire umuntu uza kurekura abaturage bajye bamwizera, bamushyire amafaranga yabo abatuburire. Ni ahantu. Muve mu nzu, bakuremo umuntu ariko. Ufite inkoni ni wowe ugiye kumukuramo. Mu ma saa 5 haje umugabo ibi bikorwa arimo arakora nibyo ngo birimo biravana uyu mugabo hano muri uyu murima w'ibitoki ngo yari yaje kwangiza. Murabibona karimo arakubita ikoti. Uwamundangiye ni umugabo witwa Muneza. Bacanye n'umuriro. Muranabibona ko uwo mugabo basanze mu murima yirukanse. Nta mpungenge zihari z'uko ibi bintu byaba ari ibyo mwakinnye kugira ngo mubone abakiriya? None se tuba tubona abakiriya bampaye iki? Ujya kereka nk'umuntu uva none kumva turampemukiye.